Uje wambabariye kuko. Imbabare zijya kwa muganga akishwa aha ngaha. Kipekutse. Ababyeyi banjye barapfuye. Bakimara gupfa, isi yandangiriyeho. Nyir'inzu yahise anyirukana mu nzu ye. Nyuma yaho nza guhura n'umuntu ambwira yuko akwiye kumfasha akancumbikira. Nyamara nibyo byari ibyago byanjye. Yamfashe ku ngufu, ngerageza gucika ariko biranga. Nyuma yaho rero Imana yaje kubimfashamo, ndacika birakunda. Nza guhura n'undi anjyana iwe mu rugo. Aho ho noneho nahahuriye n'igitangaza nari ntegereje mu buzima bwanjye. Nahasanze umwana wanjye Irisi, ariko yari afashwe nabi cyane, ndetse n'undi witwaga Gihozo. None havutse Ngayo nguko Oya, nyuma y'ibibazo byose amaze guhura nabyo, bakaba bamujyanye mu bapfumu, noneho amaherezo araza kuba yawe. Weho uri kubibona ta ndetse se uri kubitekereza gute? Gazi rero ni ikintu cya mbere njya mbabwira kandi nkagumiza kubisobanura neza ko twahirutse uno mugabo ari guhiga cyane ba Irisi, kandi bakaba babasize mu ishyamba, ndetse na Petit Frere bakaba bamaze kumurasa. Urabona amaherezo araza kuba yahe? Ese uyu mugabo araza gufata ba Irisi cyangwa se baraza kumucika bitahire mu rugo? Ese uyu muhungu barashe araza kugaruka gutwara abana cyangwa se birarangira kuriya nawe arabatererana mu ishyamba? Uko ubibona ni gute, ndetse se nuko ubyumva? Mbwira igitekerezo cyawe, nanjye reka nandike icyanjye muri komanteri. Nyamuneka nawe andike icyawe muri komanteri, kandi reka mbaze nkwibutse mbere na mbere, nimba warakoze subscribe, like, share ndetse na comment. Ariko nimba warabikoze, reka ngushimire by'umwihariko. Ariko nimba utarayikora, iki ni cyo gihe cyo kugira ngo ukandeho na ukazogera kwa ngako kari ku ruhande gato cyane, urahita ukandaho nta kibazo, nta mutima mubi ndetse nta n'impungenge. Ese uno mugabo ko duherutse avuga ngo reka nterema agakweto mbakurikire, kandi bo bakaba aho bagiye nta hantu hahuriye n'aho uyu mugabo ari gutekereza, ubu ngubu arabakurikira bigenda gute? Ese nabaramuka bakurikiye akabona inzira bagiyemo iganisha ku mupfumu, amaherezo araza kuba yahe? Ese araba akiyongeye kubana n'uyu mugore nyuma y'uko araba amenye ko ajya mu bapfumu, cyangwa ese ntabwo biraza kwitutirirwa Uwera ngo niwe wamujyanyeyo? Gahise rero ni ikibazo wibaza nanjye nkibaza. Gusa igisubizo cyose wabona cyangwa igitekerezo, ndakwinginze andika muri komanteri umbwire uko ubyumva ndetse n'uko ubitekereza. Gahise rero nyuma y'uko uno mugabo bamwirukanye mu rugo, abonye inyama cyangwa se madamu avuye guhaha inyama, atangira kubitekereza. Ese uri kubona araza gusaba imbabazi? Ndetse umugore yivumbuye aravuga ati utansabye imbabazi nk'umuntu w'umugabo, gusaba imbabazi amakosa aba wakoze, ntabwo ushobora kungarukira mu rugo. Kandi ikindi uba wihima, ntabwo ari njyewe ubuhima, urarara aha ngaha ibinyabwoya bikurya kabiri gatatu, warahita umenya ubwenge. Ese koko uno mugabo nyuma y'uko abonye inyama, murabona araza gusaba imbabazi koko? Yerekeye uno mugore se amaherezo araza kuba yahe? Ni ikibazo wibaza nanjye nkibaza. Gusa ibintu birakomeye, bimaze no gufata indi ntera nyuma y'uko aba bana bari bari mu ishyamba cyangwa se mu bihuru, aho twakwita mu bihuru. Hari benshi batazi ibihuru, ariko reka mbabwire ngo ibihuru ni ibingibi: kubona ibyatsi ari byinshi cyane biteraniye ahantu hamwe aba ari ibihuru. Nk'uko bajya bavuga ngo aho babiri cyangwa se batatu bateraniye Uwiteka aba ahari. Rero n'aba bana nizere yuko nubwo bari ahantu ibihuru biteraniye, Imana iraza kuba ihari. Gusa ibihuru impamvu nabivugaho ni uko nabyo ari ibiremwa muntu, kandi buriya amasengesho y'abana ndetse n'amasengesho y'ababyeyi babo, ndetse umubyeyi ndi kuvuga ntabwo ari aba uno mugore w'ishyano, ahubwo ndavuga uno mwana we w'umukobwa witwa Uwera, niwe uri kubasengera amanywa nijoro, amasaha 24 ndetse kuri 24. Nyuma y'uko uno mugabo afashe umwanzuro wo kurasa murumuna we, murabona uyu murumuna we araza gutaha mu rugo? Ese murumuna we ko amaze kumenya neza yuko garafurere we ari umwicanyi, araza kubyitwaramo ate? Ese azasubira iwabo cyangwa se arasubira Ngo no mugabo nasubira se ngo ntaraza kumwica? Ni ikibazo bibaza, nanjye nkibaza. Gusa uko ubitekereza nanjye niko mbitekereza. Icy'ingenzi ni uko wakwandika commentaire, tukareba uko tubyumva ndetse n'uko tubitekereza twese hamwe, tukajya dushyira hagati, tugatera isengesho tugira ngo dusabire aba bana, kuko bari mu mazi abira. Ari abiyitira ngo ni ababyeyi be, nta mpuhwe babagiriye, ndetse n'uyu nguyu wabashimuse nawe ashaka kubagurishamo makeya. Ese birarangira babagurishije? Uri kubibona ute? Uri kubitekereza gute? Guys, ni iki kibazo nibaza nawe ukibaza. Gusa icy'ingenzi gihari ndetse nanakunze ni uko mwese muhari ngo mumfashe mumpereze ibitekerezo. Guys, ikintu ngiye navuga ni ugusengera bano bana bagataha mu rugo amahoro, ndetse n'uyu mu petit frère nawe akagira icyo akora. Ndetse nyuma y'uko batashye mu rugo, urabona amaherezo araza kuba yahe? Ese uyu mugabo bacyemeye kwishyura uriya mugenzi we izo miliyoni 30? Ese izo miliyoni 30 urumva yarazimugezemo ate? Si uko yamufashije wenda kwica ababyeyi b'aba bana, bakaba barasiranye imitungo? Ese niyo mpamvu aba bana bita ababyeyi aba ngaba ngo ni ababyeyi biwe babo kandi atari bo bababyaye? Ese ntago baba barabafashe bakiri impinja, cyangwa se baba bara uko tubyumva, bano bana baba bavuga ati: "Kuki mwadukuye mu ishuri?" Kuko nyuma y'uko ibi byose bimaze kubaho, ni uko bano babyeyi bari kubarera atari ababo kandi nta rukundo n'impuhwe babafitiye. Niyo mpamvu bafashe umwanzuro wo kubakura mu ishuri. Ese niyo mpamvu yaba ituma bano bana batibuka yuko abangaba atari ababyeyi babo? Ese babarize kuva mu bwana, cyangwa se babafashe nyuma, wenda babakorera ikintu cyabibagiza burundu gituma batibuka ko aba ari ababyeyi babo? Weho urabyumva ute? Urabitekereza gute? Weho aba bana abaye ari nk'abawe, bakaba bari gufatwa gutya, wakora iki? Nta bushobozi ufite bwo kuba wajya kubafata ngo ujye kubarera, cyangwa se kubibabwira ngo babyumve, kuko biragoye kubwira umwana wiyumvisha ko umwana gutya, wiyumvisha yuko uyu nguyu ari umubyeyi we, nawe ukaza ukamubwira ko ari umubyeyi. Ese bano bana bazamenye ko Iris azamenya yuko Uwera ari mama we? Cyangwa ese mama w'umwana wundi we amaherezo ye ni ayahe? Ese byagenze gute? Ese Uwera we amaherezo y'ababyeyi ye byagenze gute? Imva n'imvano ni iye? Tumaze kumenya yuko ababyeyi ba Uwera bapfuye. Ese ntabwo yaba ari aba bantu bamwishe? Nyuma yo kumwica n'umwana wa Uwera bikarangira bamutwariyemo. Guys, ese aba bakiriya ko barangije kwemeza yuko bafite abana bagurishamo impyiko bakabahereza amafaranga yabo, uyu nguyu murabyumva yuko nta n'ikindi kintu yitayeho usibye miliyoni 30. Abana nubwo babagurisha miliyari zingahe, icy'ingenzi we yitayeho ni miliyoni 30. Ariko se abakiriya bamaze kubabwira ko abana bahari bafite imyijima ndetse n'ingingo zindi bakeneye, kandi tumaze kubona yuko abana baburishije, ese abakiriya biraza kugenda gute? Guys, rero ni ikibazo gikomeye kandi kitoroshye. Gusa icy'ingenzi twebwe twitayeho ni aba bana. Ndabinginze, nimutere isengesho musabire bana bana, ndetse nimumara kuritera mwandike muri commentaire ngo "Amen". Imana iraza gusubiza icyifuzo muraba mwatanze mw'iryo sengesho, nimba ari uko aba bana barokoka bagasubira mu rugo, Imana iraza kubyumva. Ese koko nk'uko bano bagore bagiye mu bapfumu, biraza guherera hehe? Ese koko abana baraza kwitora bave mu iri shyamba barimo, bahite bitereka mu rugo direct, cyangwa se bya bindi by'abapfumu ni ukubeshya? Ese koko abapfumu barakora? Andika muri commentaire mbwire nimba bakora. Njyewe nta nubwo njya nemera amarozi, ariko se wowe urayemera? Abarozi babaho? Andika muri commentaire mbwire nimba babaho cyangwa hari aho ubazi, numve nimba nabo bakora. Gusa twebwe ntabwo tujya twizerera mu marozi. Mu izina rya Yesu, reka tubwire cyangwa twiyegereze Imana, dusabe Imana, tuyibwire ati: "Mfasha, umbabarire, ndakwinginze, ugarure bano bana kuko nta kirengera bafite, ahubwo ubashe kubagarura mu rugo amahoro, ndetse n'uyu mugizi wa nabi ubashe kumuha igihano cyihanukiriye, kuko amaze guhohotera benshi." Ikigaragara cyo yishe benshi, ahohotera benshi, dore n'aba bana yaragiye kubagurisha, kandi ahangaha iyo bagukuyemo urugingo ikiba gisigaye ni ukwitaba Imana, nta kindi, nta n'andi mahitamo asigaye. Ni ikibazo wibaza nanjye nkibaza. Reka mbanze nkubaze: wakoze subscribe, like, share ndetse na comment? Nimba utarabikoze, gerageza aka niko kanya. Nimba warabikoze, reka ngushimire by'umwihariko, ndagukunda cyane.